Abagore bose baba bifuza kugira umugabo mwiza. Hari n'igihe umugore aba yibwira ko afite umugabo mwiza ariko nyuma akazasanga aribeye. Tugiye kubabwira ibintu 14 biranga umugabo mwiza, umugabo buri mugore wese yifuza. Ikintu cya mbere kiranga umugabo mwiza ni umugabo uzi kuganiriza umugore we neza. Umugabo uzi kubwira umugore we icyo amwifuzaho, ibyo akeneye mu buryo bwiza, atari kuza amutegeka cyangwa amukubita. Umugabo uzi kuganira n'umugore we igihe hari icyo batari kumvikanaho, akabikemura mu mahoro, ntahoze umugore we mu ntonganya za buri gihe, akaba umunyakuri mu biganiro bagirana ntamwiyemereho, akumva ibitekerezo by'umugore we kandi akabiha agaciro mu gihe bari gufata imyanzuro y'urugo rwabo. Umugabo uzi kubwira umugore we amarangamutima ye, ko amukunda, ko amwiyumvamo, ko ari kwiyumva, umugore akumva yishimiye uyu mugabo. N'umusore uzi kuganira neza, abagore n'abakobwa baramukunda. Ikintu cya kabiri kiranga burya umugabo mwiza ni umugabo w'indahemuka. Azi neza ko nubwo isi ifite abagore benshi cyane beza, ko uwe ari uwo yahisemo, ari uwo babana wenyine, ko ari we akeneye. Uyu mugabo nta gacinya mu mugore we, buri munsi yumva ari umugore we bakwiranye, ariyemeza ati nzamukunda nkennye, nzamukunda nkize, nzamwishimira yarwaye, ari muzima byamugaye, nzamwishimira asa neza, nzamwishimira asa nabi, nzamwishimira ari mutoya, nzamwishimira ashaje, amwishimira ibihe byose kugeza batandukanijwe n'urupfu. Tukwibutse ko iyi ngiyi ari Gira Ubuzima TV channel yizewe cyane, bagezeho ibiganiro by'ubuzima kandi byizewe, ibiganiro bidufasha kugira ubuzima bwiza ku mibiri yacu no mu ngo zacu. Niba utarakanda subscribe, ukaba ukeneye ku byazajya bihita bikugera ako kanya, kanda subscribe. Niba ufite igitekerezo, inyunganizi, icyifuzo, watwandikira muri comment. Niba iki kiganiro wagikunze, wakanda like ukabitwereka. Niba kandi ufite inshuti umva wagisangiza, wakora share, burya uduteye inkunga ikomeye cyane. Ikintu cya gatatu kiranga umugabo mwiza ni umugabo wumva areshya n'umugore we. Ntiyumve umugore we ari nyagupfa, ari nyirantabwa, ntiyumve amurenze, umuntu wo gucibwa amazi, wo gusuzugurwa. Ntabwo yumva umugore we ari umuntu utagize icyo amaze. Ntabwo yitaho wenyine, azi ko umugore we nawe ibyo yitaho nawe abikeneye. Niba ari imyenda, telefone yigurira, niba ari inkweto, ari ugusohoka, amenya ko umugore we nawe abikeneye. Niba ari ako kaburushete yigurira, amenya ko umugore we nawe agakeneye. Niba ari ako kabyeyi yigurira, amenya ko umugore we nawe agakeneye, niba nk'inzoga. Uyu mugabo aha agaciro uruhare rw'umugore we mu mubano wabo. Azi ko umugore nawe afite uruhare rukomeye kuba urugo rwabo rumeze neza, kandi yita ku bitekerezo by'umugore we mu gihe bafata imyanzuro, kuko azi ko bareshya. Ibitekerezo by'umugore nawe byagira umumaro kugira ngo urugo rukomeze rumererwe neza. Ikintu cya kane kiranga umugabo mwiza ni umugabo uzi umugore we uwo ari we, akabimwubahira, akamenya ibyo umugore akunda, akamenya ibyo umugore yanga, ibishimisha umugore, akamenya ibimubabaza, akamenya intege nkeya ze, akamenya afite imbaraga, akamenya ibyiza bye, akabimukundira, akamenya n'ibibi bye, akabimwihanganira. Abagore bakunda umugabo ubazi, uha agaciro ibyo abaziho. Uyu mugabo abagore bose bavuga ko ari umugabo mwiza, ndetse kandi bifuza kurambana nawe. Ikintu cya gatanu kiranga umugabo mwiza ni umugabo unezezwa n'igihe aba ari kumwe n'umugore we. Abagabo benshi iyo batashye bibabahitira mu kabari bakaza, umugore n'abana baryamye basinziye, ariko uyu mugabo we yishimira kuba ari kumwe n'umugore we. Yarangije imirimo ye ahita ajya mu rugo, akaba ari kumwe n'umugore we baganira, akumva ibintu bibanejeje, akajya ashaka igihe bakaba bari kumwe, akajyana gusenga, bagakorana imirimo, bakajyana gukina. Umwanya wose abonye akumva yawumarana n'umugore we. Uyu mugabo abagore bose bavuga ko ari umugabo mwiza. Ikintu cya gatandatu kiranga umugabo mwiza burya ni umugabo uharanira iterambere ry'urugo rwe. Agakora, agashaka ibitunga urugo, agashaka ubutunzi kugira ngo abashe gukemura urugo ibibazo bashobora guhura nabyo mu bigendanye n'ubutunzi. Hari abagabo basahura urugo, ugasanga ibintu biri mu rugo abikuramo akajya kugurisha.
kuyigurisha niba ari imyaka bejeje mugabo yarayijyana ajya kuyigurisha cyangwa ari bidakura mu rugo akabishyirishwa areke ubutunzi bw'abona bwose abamarira mu ndaya no mu kabari n'ahandi ashobora kumara ubutunzi umugabo mwiza ntagafusha ubutunzi ubusa arazigama agakora agahanira ku rugo rutera imbere mu bukungu ikintu cya karindwi kiranga umugabo mwiza ni umugabo wemera amakosa ye buri muntu wese arakosa abagabo benshi iyo umugore abwiye amakosa bagize baraburana bakaza impamvu y'umugore ariwe wabiteye ko bo ari abantu beza ariko uyu mugabo we iyo umugore amubwiye ikosa ararisuzuma yabona afitemo uruhare akarwemera akabisabira imbabazi umugore we ntazabyongera nta muntu udakosa ariko ikibi ni ukwanga amakosa yawe kandi ntuyasabire imbabazi ngo unayirinde ntuzongere kuyasubiramo rero umugabo utemera amakosa ye ntasaba imbabazi kandi agahora yasubiraho ibi bibabaza abagore ariko umugabo ubikora neza akamenya ko yakosheje akabisabira imbabazi ntazongere kugira ngo aranire icyashimisha umugore we uyu mugabo abagore bose bavuga ko ari umugabo mwiza tukwibutse ko iyi ngiyi ari Gira Ubuzima TV channel yizewe cyane bagezeho ibiganiro by'ubuzima kandi byizewe ibiganiro bidufasha kugira ubuzima bwiza ku mibiri yacu no mu ngo zacu niba utarakanda subscribe ukaba ukeneye ku byanjye bihita bikugera ako kanya kanda subscribe niba ufite igitekerezo inyunganizi icyifuzo watwandikira muri comment niba ikiganiro wagikunze wakanda like ukabitwereka niba kandi ufite inshuti umva wagisangiza wakora share burya uduteye inkunga ikomeye cyane ikintu cya munani kiranga umugabo mwiza ni umugabo uzi gukemura amakimbirane yo mu rugo niba hari ibyo atumvikanyeho n'umugore we akamenya uburyo babikemura niba mu rugo hari abantu batari kumvikana hari igihe umugore atumvikana na muramukazi we hari igihe abana babashwanye hari igihe umugore atumvikana n'umukozi umugabo akamenya ukuntu abikemura kandi mu buryo bwiza atari ukuza atongana akubita arwana cyangwa ngo ahunge urugo yigendere ngo harimo ibibazo ntabitere umugore we cyangwa abandi bantu babana ngo birabareba ikintu cya cyenda kiranga umugabo mwiza ni umugabo uzi umugore ko atari marayika ko ashobora gukosa abagore nabo bashobora gukosa bagira intege nkeya zishobora gutuma bagwa mu makosa iyo umugabo abizi neza bituma abasha kumugira inama akamwigisha akamusobanurira mu bintu abona umugore ashobora kuba adasobanukiwe byamugusha mu makosa hanyuma kandi n'igihe umugore abwiye mu makosa umugabo akabimubabarira kuko azi neza ko ashobora gukosa ntajya ahora bimucyurira buri gihe ntamugire inzika ikintu cya cumi kiranga umugabo mwiza ni umugabo uzi gusengera umugore we n'abo mu rugo rwe agomba kuba azi kwisengera agasengera umugore we agasengera abana be agasengera abo mu rugo rwe umugabo mwiza ni umutambyi w'urugo umugabo wigisha abo mu rugo gusenga ubasabira imbabazi z'ibyaha bashobora kuba bakoze umugabo uyobora abo mu rugo ku Mana ye agasabira umugisha umugore we agasanga Imana imurindire bazasazane atari nka babandi babitse amasezerano ngo Mana ngo umugore wanjye muzamwice ngo nzibonere undi ngo ntabwo dukwiranye ngo ni dayimoni umugabo ufasha gusenga abo mu rugo rwe akamenya ko ari umutambyi wabo akabigisha ijambo ry'Imana akabigisha uko birinda ibyaha uko basenga ku buryo mu rugo mu buryo bwo gusenga urugo ruhagaze neza ikintu cya cumi na rimwe mu kiranga umugabo mwiza ni uko yigisha umugore we ibintu azi hari igihe umugabo afite business akora ugasanga umugore ntazi iyo biva n'iyo bijya igihe umugabo yarwaye ugasanga business yahagaze ariko uyu mugabo we yigisha umugore we ibintu byose azi hari n'abagabo baba bazi guteka neza aho kugira ngo aze atuke umugore we ngo watetse bityo wagize gute akamwigisha ukuntu bateka akamufasha akamwerekera kugira ngo ibyo umugore atazi kandi we abona abizi bijye bigenda neza nk'uko abizi nta mutuku ngo abe hari yari ugukondora gusa ibintu bipfarebera kandi abizi umugabo ashobora kuba afite imodoka akigisha umugore we kuyitwara umugabo ashobora kuba afite kompiyuta akigisha umugore we kompiyuta umugabo ashobora kuba afite telefone ikora mu buryo wenda umugore we atazi akabimwerekera umugabo akigisha umugore ukuntu babika amafaranga hari igihe umugabo ari umugabo ufite amafaranga menshi akigisha umugore ukuntu bayacunga ukuntu bakora imishinga uyu mugabo wigisha umugore we abagore bose bavuga ko ari umugabo mwiza ndetse bifuza kurambana nawe ikintu cya cumi na kabiri kiranga umugabo mwiza ni umugabo uharanira icyashimisha umugore we akamenya niba umugore we yishimye cyangwa niba umugore we yababaye agashaka icyo yakora ngo umugore we yishime iyo umugore yarababaye umugabo agashaka icyamushimisha umugore akongera akishima akumva agaruye ibyishimo ahita
avuga ati uyu mugabo wanjye ni umugabo mwiza. Ikintu cya 13 kiranga uri umugabo mwiza ntagaterana umugore mu bimugoye. Hari igihe umugore ubona ibintu byamugoye byamunaniye mu kazi se muri business ye se imirimo yo mu rugo se umugabo akicara hari agatangira ati nawe yumva nawe se byamubaho. Oya umugabo mwiza ntago atekereza gutyo ku mugore we yabonye ari ikintu cyamugoye aramufasha kugira ngo kigende neza. Ntago avuga ngo biramureba ni akazi akamufasha no mu mirimo mu rugo aho kugira ngo yicare hariya ategereze ko biraza gutungana byose akamufasha kugira ngo ibintu byose bigende neza. Ikintu cya 14 kiranga umugabo mwiza ni umugabo wita ku tuntu dutoya umugore we akenera. Umugabo akamenya ko umugore akeneye amavuta yo kwisiga, akamenya inkweto umugore we akunda ukuntu ziba zimeze, akamenya ko umugore we yaberewe cyangwa ataberewe, akabimubwira ati kosora hano hindura gutya ndabona ari byo byakubera. Utuntu dutoya umugore akeneye. Umugabo akamenya utuntu umugore akunda, hari igihe umugore akunda wenda yawurute, hari igihe akunda ice cream, biswi n'iyi cyangwa fanta n'iyi. Umugabo utwo tuntu twose akaba tuzi kugira ngo tujye tumufasha guhitiramo neza umugore we amahitamo akwiriye kandi ari bunezeze uwo mugore. Tukwibutse ko iyi ngiyi ari Gira Ubuzima TV channel yizewe cyane bagezeho ibiganiro by'ubuzima kandi byizewe. Niba utarakanda subscribe bikore nonaha. Niba ufite igitekerezo, inyunganizi, icyifuzo watwandikira muri comment. Niba ikiganiro wagikunze wakanda like ukabitwereka. Niba kandi ufite inshuti mvuga wagisangiza wakora share burya uduteye inkunga ikomeye cyane. Nge nari Mugahe Ignace, bye bye naho.